بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. نموغو شيمير الله سبحانه وتعالى نوغو سبيرا مهرو نميجي شئنهم محمد صلى الله عليه وسلم نابي وي نبسان جنجين دوبي نبزاكم ازاكو جيري تيرين جمتيابو دو سبويتك الله سبحانه وتعالى قدو شيرا مرابنغابو بفاندي مني ويمونسي تراكم ازا ممسومو ياتشو يوغو سبا نورا ايجي تابوتيا عمدة الفقه تيا ابن قدام المقدسي رحمه الله اهو امغانديتي رحمه الله دو كوميزا نمسومو يي تجيزكو يسومر جاميرونغو اتاندة مجيتابو ديكاباني سومر جاغتاتو ممرجانغو نو ممرجانغو إريبانا نوغو تشوروزي اها كورو يمرجانغو ويمونسي توري وريبيري همغي umwe mu miryango ingenzi cyane mu bucuruzi bitewe n'amabanga arimo yewe no kunyerera kwa benshi mu bacuruzi muri uyu muryango rimwe na rimwe bitewe n'ubujiji cyangwa se bitewe n'umuhahara baba bafite mu gukusanya isi uyu muryango ni umuryango w'ingenzi cyane umucuruzi wese n'umuntu wese agomba kumenya iyo tuvuze ngo umucuruzi ni umuntu wese ku isi kubera ko abagaragu b'Imana iyo batagura babagurisha nta n'umwe ushobora kubaho muri buno buzima bw'isi atagura cyangwa ngo agurishe ntago kugura no kugurisha ari ibigendana no gutanga amafaranga cyangwa gufungura agace mu duce dukorerwa mu bucuruzi ahubwo no kuba waza kuri mugenzi wawe ufite isukari ushaka umuceri ukamubwira uti muturanyi wanjye mfite umuceri ariko nkeneye isukari none impikiro cy'isukari nguhe ibiro bibiri by'umuceri ibi nabyo byitwa ubucuruzi ntago ari ngombwa ko umuntu afungura botike cyangwa se ngo afungure iseta agiye gukoreraho ngo byitwe ko yabaye umucuruzi cyangwa se ngo ahaguruka ajye ku isoko agiye kugura ngo byitwe ko yabaye ugura ahubwo buri mikoranire akoze muri uyu muryango yitwa ugura cyangwa ugurisha niyo mpamvu uyu muntu wese akwiye kumenya no gusobanukirwa aya mategeko umuryango umwanditsi wacu yimukiyeho uyu munsi rahimahullah yawise ngo cyangwa se witwa ngo babur riba umuryango wa riba riba ni umuryango mu miryango igize fiqh ikaba umuryango mu miryango igize ubucuruzi riba isobanuye inyongera ariko inyongera ikomoka mu ngurane hagati yabari yabagura n'abagurisha cyangwa se inyongera ikomoka hagati y'abaguza n'abagurizanya uyu muryango ni umwe mu miryango ikomeye cyane kubera ko kugwamo ari ukugwa mu kizinga no kugwa mu mwanda no kugwa mu cyaha gikomeye mu byaha ndengakamere muri bya byaha byoreka intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye ngo akiru riba no kurya riba biri mu byaha ndengakamere ibyaha byoreka intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi nyinshi ikatugaragariza ko abantu batazigera babanirana cyangwa se bakorana imikoranire ya riba usibye ko nyagasani azabateza ibigeragezo muzindi hadithi ikagaragaza ko izabateza ubukene izindi zikagaragaza ko izabateza ibyorezo izindi zikagaragaza ko izabakuraho urumuri hanyuma bakazisanga mu banyagihombo no kumunsi w'imperuka riba ni umuryango cyangwa se ni umwanda mu myanda ikomeye cyane kugeza ubwo uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mu gitabo cye gitagatifu avuga ati alladhina ya'kuluna riba babandi barya riba babandi barya iyi mitungo ya riba yayindi twavuze ngo ni inyongera ziyongera ku bicuruzwa ariko turi buze gusobanura uburyo ziteye nyakuri kuko ntago buri inyongera yongera ku bicuruzwa yitwa riba cyangwa se kunguzanyo ibingibi mu gihe cyo kugurana bijyanye n'ibisobanuro turi buze gutanga imbere iyo ngiyo niyo yitwa riba nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ati alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ati babandi barya riba ntago bazahaguruka ku munsi w'imperuka usibye ko bazahaguruka bajujubye bahaguruke badandabirana bameze nk'abasazi bati nkonda nk'abandi bafashwe n'amashitani bahaguruka bameze nk'abandi binjiwe n'amadayimoni aha ni ku munsi w'imperuka abamenye bakatugaragariza ko no ku isi abantu barya riba nabo ari uku nguko bateye kubera ko ntibareba inyungu za rubanda
ntanubwo bita ku bibazo bya bagenzi babo ntibababazwa n'imbabare ntibababazwa n'uremerewe ahubwo ubuzima bwabo bwose n'ibitekerezo byabo byose biba biri ku nyungu zinjira mu mifuka yabo zaba arizo bari burye yewe kabone nubwo byaba ngombwa ko babipfusha ubusa ariko kugira ngo bemeze ko aribo bagumye hejuru y'abandi ibi ngibi nibwo busazi nabwo mwisi kubwiyo mpamvu ubuzima bwabo bubari bubi haba ari hano ku isi nejo ku munsi imperuka nibajya kwitabira ibarura ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uko nguko niko bazahaguruka baganye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala impamvu nyagasana kavuga ati dhalika bi annahum qalu innama albay'u mithlu arriba ibyo byose bizababaho binababaho hano ku isi bazanabaho mu buzima bw'inzitane kubera ko bavuze ngo ubucuruzi ni nka riba inyungu zose ni nka riba nta kintu umuntu akora kitarimo inyungu iri jambo nibangahe barivuga mu Islam iri jambo nibangahe barivuga mu bacuruzi iyo umugujije amafaranga akubwira tuzanyungukira ngaho kamubwira uti ibi ni haram ahubwira ati ese nutanyungukira nzaba ndimo nunguka ese bitandukanye he n'ubucuruzi kuba naguha amafaranga ukagenda ukayakoresha aho kunguka ukaza ukama kuri ya nyungu yawe no kuba wayangara uko yakabeze cyangwa se uko yakabaye cyangwa bitandukanye he kuba naguhereza igicuruzwa runaka ukajya kukigurisha ukanzanira ku nyungu yacyo nawe ugasigarana ku nyungu uku kubigereranya ibingibi nicyo cyaha gikomeye cy'indenga kamere gituma barushaho kongererwa ibihano no kurushaho gusuzuguzwa no kurushaho gushyirwa mu kaga kubwo kwemera no kuvuga amagambo nk'aya ngaya kubera iki kubera ko nyagasani avuga ngo ahallallahu albay'a wa harrama arriba nyagasani yaziriye ubwo bucuruzi bashaka kugereranya na riba ariko arangije aziririza riba nyagasani yaziriye ubucuruzi bushingiye ku kugurana imitungo abantu bose bakeneye kugira ngo batunge iri mu maboko ya bagenzi babo nta n'ubundi buryo bayegeraho usibye kugurana ariko nyagasani arangije aziririza riba yanyongera ishingiye mu kota umuntu cyangwa se mukumwugamamo cyangwa se kumufatirana mu bibazo bye ukamugerekaho izindi nyungu zidenze izigikorwa mwakoranye aha ikindi kintu twagaragazamo nuko ubusanzwe kugura no kugurisha iyo habayeho kugurana haba hagomba kubaho kuringaniza cyangwa se kugendera ku mategeko y'Uwiteka yagenwe ntabwo Imana yashyize ubucuruzi n'imitungo mu bantu nkaho ari ikintu fatizo kigomba kugenga ubucuruzi ubuzima bw'abantu kikanarutishwa umubano hagati y'abantu ahubwo ubucuruzi bwabayeho nk'igikoresho kigomba gufasha abantu kurushaho kubungabunga ubumwe bwabo no kurushaho kubana no kurushaho koroherana no kubana neza ntago ari impamvu yo gushwana no kuryana yewe n'umukire kwicarira umukene n'uri mu byago gukandamizwa no gufateranwa muri ibyo byago bye kugira ngo yikorezwe iwe adashoboye iyo umuntu rero ubucuruzi abushyize muri uwo muryango cyangwa se amwe mu masezerano y'Inyagasani yashyize hagati y'abantu nko kuguruza no kugurizanya akabifata nk'igikoresho cyo kugira ngo ayobore cyangwa se atsindagire bagenzi be cyangwa ahemuke cyangwa se kimuzamure mu kumwungukira inyungu zidahwitse ibingibi nibyo bituma uyu muntu agwa muri kino cyaha gikomeye no muri kino cyaha ndengakamere nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala rero yaziriye ubucuruzi arangije aziririza riba arangije muri iyo aya aravuga ati famanja ahu maw'izatu min rabbihi fantaha uzabona izi nyigisho n'aya mawaiza nuko gukebura kwa nyagasani wawe hanyuma agahagarika ubu bucuruzi akanava muri uyu mwanda yari arimo aravuga ngo farahu masarafa nyagasani yamuziruriye bya bindi byakoze mbere yuko afata umwanzuro wo kwicuza na mbere yuko agerwaho n'izi nyigisho bityo iyo umuntu yari afite umutungo wa riba cyangwa se yari yarariye riba mu mitungo ye hanyuma agahitamo kwicuza ntago abwirwa ngo imitungo yawe yose yijugunye cyangwa se ugiye kuyigabanya abantu bose mwigeze gukorana nabo ubucuruzi cyangwa se ugende uyitange misodaka kugira ngo witwe ko wicujije oya ahubwo ya mitungo arayisigarana akanayigumana nyagasani akavuga ngo amuruhu idallah yewe n'imbabazi ze zisigara ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala imbabazi ze iyo yamaje kwicuza imbabazi ze azazihabwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma nyagasani akavuga ngo waman aada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun naho babandi bazongera gusubira iryo kosa nyuma yo kumenya ko ari icyaha kandi ndenga kamere kandi ko nyagasani yakizirije abo ngabo nibo bantu bo mu muriro hum fiha khaliduna bazabamo ubuziraherezo bavandimwe riba ni icyaha gikomeye cyane nyagasani yongera kubigaragaza mu yindi aya havuga ngo yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat
nyagasani atesha agaciro riba n'abakorana imikoranire ya riba babandi baba ari abayitanga cyangwa se abayakira abo bose nyagasani arabasuzuguza akabashyira hasi kandi akanabashyira munsi akanabima za nyungu bifuzaga muri bwa bucuruzi cyangwa se muri ya mikoranire yabo bifuzaga kubera ko ubusanzwe iyo umuntu akora imikoranire y'ubucuruzi icyo agambiriye no kugira ngo akire kandi anezerwe mu mutima atuze ariko nyagasani byatuze araribambura na wa mudendezo bifuzaga byaba ari hagati y'abantu cyangwa se hagati y'urubyaro rwabo cyangwa se mu mitima yabo nyagasani akabibambura bakabaho bahangayitse bakanabaho ibibakikije byose bateye ubwoba yewe nta na kimwe kibaha gutuza kubwo kuba bararyaga gusa riba cyangwa se ubucuruzi bwabo n'imikoranire yabo ari mikoranire ya riba nyagasani ati wayurubi sadaqat ariko akazamura amaturo abantu batanga kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma mu yindi aya akavuga ati ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin ati yemwe abemeye imana nimutinye imana hanyuma mureke ntimwakire muhagarike bya bindi byari bisigaye mutari mwakakiriye muri riba niba koko muri abemera imana kwavuze igice cya mbere ko iyo umuntu yicujije ibyo yarangije gufata ibyo ngibyo nyagasani arabimuzirurira kubwo kwicuza kandi yarangiza akamushyira naheza akaneza na wa mutungo we kandi n'imbabazi akazasanga imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala iki ni igice cya mbere igice cya kabiri nacyo twakibonye muri aya yahise aho wa wundi uzongera famanaada fa ulaika ashabun nar uzongera agakorana agakorera imikoranire ya riba nyuma yo kumenya ubuharamu bwayo ko uwo ngo ari mu bantu b'umuriro kandi azabamo ubuziraherezo hano hasigaye igice cya gatatu aricyo gice kirimo hagati no hagati nikihe nicya gice kigezweho naya n'izi nyigisho kandi kikamenya nibi ngibi ariko hari amasezerano yarakiri mu nzira atari yatungana amasezerano n'imitungo itari yinjira iwe cyangwa se itari yasohoka ngo ije ahandi iyo ari imitungo itari yinjira iwe cyangwa se ngo isoke ije ahandi ari imitungo ya riba ingi niho nyagasana avuga ati wadharu ma baqiya min ar-riba kandi mwirengagize munareke bya bindi byo mutari mwakakiriye muri riba muri amasezerano yarakiri mu nzira mwaba mwarangije kuyasinya cyase mutarayasinya gusinya ntagaru gusinya n'ikaramu n'ukuyemeza mwaba mwarangije kuyemeza cyangwa se mutarangiza kuyemeza aravuga ati niba koko muri abemera imana mwemera ko imana ari itanga amafunguro kandi kari ikungahaza kandi kariyo ishyira umugisha mu byo yahaye abagaragu bayo kandi kariyo itubura bikeya kandi ikanatubya byinshi ibyo niba mubyemera koko ngaho nimureke bya bindi byo mutari mwakira muri riba nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati fa in lam taf'alu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulih nimuramuka mutaretse ibyo ngibyo cyangwa se ngo mwumvire ayo mabwiriza muzirikane ko mutangaje urugamba murutangarije imana n'intumwa y'imana ntawe warutangaza ngo atsinde nta n'ufite amaboko ahagije yo guhangana n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nta n'ufite n'imbaraga cyangwa se n'ubushobozi yewe ngo abe yanabiteganya ko ashobora kurwana n'imana n'intumwa yayo ngo abashe gutsinda ati fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'us amwalikum hanyuma niba mwemeye kwicuza hari amasezerano mwakoze falakum ru'us amwalikum icyo mwemerewe ni wa mutsi ni wa mutungo wanyu shingiro wa mutungo wanyu shingiro watanze urugero ibihumbi 500 ubihaye umuvandimwe kugira ngo najye kwishyura za kwishyura 600 iyo umaje kwicuza imana falakum ru'us amwalikum mufite bya bindi 500 byo watanze bari byo utegereza ko bizakugarukira ntongeye gutegereza ya 600 ariko 600 wakiriye ejo harengagaho ibihumbi 100 byari ba wayafashe ejo mbere yuko ubona amawiza uyu munsi ntago utegekwa gufata bya bihumbi 100 ngo bijyanire wa muntu mwakoranye ejo nta nubwo ari ukuri kwe ayo ngayo nyagasani arayakubabarira hanyuma nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati falakum ru'us amwalikum za mufite imitungo yanyu shingiro la tazlimuna wala tuzlamuna muramenye ntimuzahuguze abantu mubagirira iyo mitungo yabo muri izo nyungu z'Uwiteka ategeze azirura wala tuzlamuna kandi muramenye ntimuzahuguzwe ngo muvuge ngo kubera ko twicujije kandi amasezerano nakoze yari ya riba nanamuhaye ibihumbi 500 twasinyanye bityo yose ndayamurekeye kubera ko byose ari haramu bityo ube uhugujwe wa mutungo shingiro wawe wateganyaga ko uza kuzana riba cyangwa se wa mutungo wakiriye ukuye ku bantu ntuzawuhuguze ngo uvuge ngo amasezerano twe twakoranye ari amasezerano ya haramu kubw'iyo mpamvu yose ndayatwara kubera ko ubusanzwe twe
twari twashingiye kuri haramu bityo ntago uhuguza nta nubwo uhuguzwa aho kugaruka kuri ya nzira y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no muri wa murongo wa nyayo hadisi kuri riba ni nyinshi cyane ariko reka tuvuge hadisi ebyiri zonyine nubwo hadisi zose zivuga muri kuri riba ari hadisi zikakaye cyane kandi zivugwa umusatsi ugahagarara kubera uburemere n'ubuhanga n'ubuhambare n'ibyaha bikomeye cyane bigaragara muri iyi riba n'uburyo izi hadisi zivuga iki cyaha cya riba muri zo hadisi imwe duheraho حديثي ينهم إيمانا محمد صلى الله عليه وسلم أهو ينهم إيمانا بغنغو درهم الربا درهم الجربا تيانغو سيفران غريم الجاربا رجابة رفتة كمرو تيانغو نهرجرة كمرو يأكله الرجل وهو يعلمه ومقابو تيانغو سيأمونه أرجا كان دازي نيزا كاريدي باريمو كورجا أبغنغو أعظم عند الله من 36 زنية ni ribi imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala riranaremereye mu cyaha imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kurusha ubusambanyi bukozwe inshuro 36 kurusha ubusambanyi bukozwe inshuro 36 bavandimwe w'Islam tkhayyal tekereza kuri ubu buremere utekereze ku bihano by'ubusambanyi utekereze uburyo nyagasani yagaragaje ko ubusambanyi ari umwanda kandi akaba ari n'inzira mbi iri biriha muri mwe niri faranga rimwe uyu muntu yakiriye akarishyira mu ndaye suryakiriye gusayewe n'uritanze akaritanga azi neza akaririba atanze uyu nguyu icyaha cye imbere y'Imana kiremereye kurusha ubu busambanyi bukozwe inshuro 36 ntago ari ibyo gusa hadisi yindi muri hadisi za zikomoka kwa ibn Mas'ud radiyallahu anhu na Bara ibn Azib n'abandi mu basaba b'intumwa z'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam حديث الصحيح يرفق عنه الربا 72 بابا يرفق عنه ربا إفتة إمريان عنه ميرون غيرين غنيبيدي إفتة إبتشة ميرون غيرين غنابيبيدي يعني إفتة إبتشة بجنس يعني بجرا كريم ميرون غيرين غنابيبيدي أرفق عنه مين دي حديث يرفق عنه الربا 72 حوبا ني riba ni ibyaha 72 biri ku nzego nango ni inzego 72 buri rwego ni icyaha mu yindi hadisi naho akerura akavuga ngo isman ni ibyaha 72 bitandukanye cyangwa se ni inzego 72 zose buri rwego rugizwe n'icyaha cyarwo aravuga ngo adnaha uruto muri za nzego cyangwa se icyaha cyo hasi muri bya bindi 72 birutana إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم رفقا قو مثل أن ينكح الرجل رجل أمه نيهو كوبا أمونه يا رأي يا سامبانا نينا أمو بجارة إتاها جيتو كروشا إبيندي مريد جاء بجاها من أمو ينغو نايبيري أرقوه غروتو روري هاسي روشيري تكروشا إزين دين زيغو مريد زان زيغو زاربا نيهو كوبا أمونه يا رونغورا نينا أمو بجارة بفاني وإسلام أهنغاها مريبي ينفقو يكوريشو جوين هانوغو يفوزي كومو سامبانيا nubwo mu yindi riwaya havuga kumusambanya ariko yavuze kumurongora akabishyira kumugaragaro akanabyiratana yewe rimwe na rimwe akanabihamagarira n'abantu uburyo iki cyaha gikomeye imbere y'Imana n'imbere y'abantu iki kingana n'urwego ruto cyane cyangwa se n'icyaha gito cyane cyanyuma mu miryango ya riba turi hehe babandi duhana akato mutwaha duto dutoya hanyuma bya byaha rutura ndenga kamere tukabikora nkaho turimo kwisanga turi hehe babandi bashaka ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ariko badashaka kureka iby'Imana bazirije bari hehe babandi bashaka gukira ariko ntibakire uko Imana yabategetse dutinye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala tugaruke ku murongo dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatworoheza kandi akatwakirira ibikorwa byacu kandi akaduha amafunguro aziruye umwanditsi rahimahullah ati rero babu riba umuryango wa riba aravuga ati an ubadata ibn samit radiyallahu anhu hadithi ya ubadata ibn samit niyo ahereyeho muri hadithi zakiriwe na muslim رحمه الله على بقتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرف زئتي الذهب بالذهب أي حديث يا عبادة نحديث بتنقل أصل مريبة يعني نيو حديث فتزو شينجرو كوبيجاني نمتون غيريبة
ivuga imitungo itandatu, imitungo itandatu ivugwamo ahangaha niyo mitungo fatizo, ibindi byose biza bisanishwa ni imitungo kugira ngo byinjizwe muri riba cyangwa se bivanwe muri riba. Ni nenge z'iyi mitungo cyangwa se impamvu yo kuba iyi mitungo iba riba ni nayo nazo mpamvu zifatirwa ku yindi mitungo. Kubw'iyo mpamvu ya hadithi ya Ubada abamenye bayita ngo ni aslul bab, niyo shingiro y'uyu muryango muri iyi miryango ya riba. N'ugiye kwiga riba wese cyangwa se ugiye kugira icyo ashishozaho muri riba agomba gushingira no guhera kuri iyi hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. عبادة بن صامت رضي الله عنه أكفغة تريرو إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرفز إتي الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء فإذا اختلف هذه الأصناف فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم يدا بيد فمن زاد أو استزاد فقد أربع. Hadithi ya Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu akavuga ati n'umwema naravuze iti izahabu ku izahabu kuri babandi bagurana n'ababandi bacuruza izahabu ariko batanze izahabu kugira ngo bakire izahabu. Aravuga wal fidda bil fidda na arija kurarija ifeza ku ifeza, babandi bagurani bagura ifeza bashaka ifeza bagatanga ifeza kugira ngo bahabwe ifeza. Wal burru bil burr nuburo kuburo, babandi batanga uburo bashaka uburo. Washa'iru bishair ningano kungano, watamru bitamr ni tende ku itende. Wal milhu bil milh numunyu kumunyu, waundu tanga umunyu ashaka umunyu. Aravuga ngo mithlan bi mithli, bagomba gufata ibingana nibyo batanze, bajye bahererekanya ibingana, bajye bahererekanya ibinganya ibingana sawa ambisawa biringaniye neza neza. Mithlan bi mithli ni ibingana kubingana byaba ari mu bipimo, sawa ambisawa nanone kandi biringaniye mu bijyanye n'icyo bari buze gukoresha bapima, niba ari ikiro bakoresheje kibikiro, niba ari ingemeri ibingemeri, niba ari uruho ruburuho, niba ari umufuka ube umufuka, ariko bya bindi bingana. Kongera gusubiramo ibingana nanone ku nshuro ya kabiri ni ugushimangira ko bigomba kungana nta nitandukaniro namba ririmo. Aravuga ati fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf, ibi bice bitandatu bivuzwe, havuzwe izahabu, havugwa ifeza, havugwa uburo, havuga ingano, havugwa itende, havugwa umunyu. Iyi mitungo itandatu ya riba niramuka itandukanye atariyo ugiye kugurisha, urugero ibirayi ku birayi ni urugero, cyangwa se wenda urugero ibihaza ku bihaza, cyangwa se urugero ugiye kugura ibiti ku biti, utanze ibiti urashaka ibiti, cyangwa se ugiye kugura urugero amazi urashaka amazi, cyangwa nibindi bitandukanye. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iravuga ngo fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf, ibi bice nibitandukana aravuga ngo fabi'u kayfashitum, mujye mugurishanya uko mubishatse, mujye murutanisha uko mubishatse. Ariko noneho hakaza indi kondisiyo y'umwihariko igaruka muri ya mitungo iza muri riba. Iyo kondisiyo ni iyihe? Iyo urugero umuntu agiye gutanga urugero ingano ashaka uburo, ntago ari ingano ku ngano, nta nubwo ari uburo kugura, ahubwo ni ingano ariko arashaka uburo. Ni umutungo wa riba agiye kuguranisha n'umutungo wa riba ariko bitari mu bwoko bumwe. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yongeraho kondisiyo yavuga ngo yadam bi yadi, ibingibi bigomba guhererekanywa akaboko ku kaboko iyo byiswe kuguranisha, kugurana no gucuruza akaboko ku kaboko. Ibingibi ntago bikuyemo ko umuntu ashobora gufata ideni ry'uburo akazishyura uburo, nta nubwo bikuyemo ko umuntu ashobora gutanga ingano ideni ry'ingano bazamwishyura ingano, ariko zigomba kuba ari zazinda. Ariko iyo bigiye kuba kuguranisha, mfite ingano nje kugura uburo, bigomba kuherekana akaboko ku kaboko mu cyicaro kimwe, ntago abantu bagomba gutandukana batari barangiza ubwo bucuruzi. Aravuga ati famanzada, wa wundi uzarenzaho akaza kureshya ugurisha akavuga ati ufite ingano urimo urazigurisha, njye mfite nanjye ingano ndimo ndazigura, wari urimo gutanga ingemeri icumi ku ngemeri icumi, njye ndaguhereza ingemeri cumi n'imwe umpereza ingemeri icumi, uwo nguwo arongeye.
ni huko nguko no mu mafaranga umuntu yaremaguriza abantu wo kaza ugasanga amafaranga sigaranye ari make kandi wende uri inyuma ku murongo niba yagurizaga abantu bari ku murongo ukavuga uti niba wagurizaga bitanu bazakwishyura bitanu nge nzakwishyura birindwi bitewe n'uko yakeneye cyangwa se n'indi mpamvu yawe icyo gihe zada uwo ngo wongeye aravuga ati awe sitazada cyangwa se agasaba ko bamwongerera waundu za uzongeza awiz dada cyangwa se agasaba ko bamwongera cyangwa se sitazada intumwe imana muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti faqad arba ungwa zabaguye muri riba ungwa zabariye riba azaba natanze riba azabaguye muri cyacyaha ndenga kamera aha rahimahullah akomeza avuga ati mu gusobanura iyi hadisi no kugaragaza andi mabwiriza n'andi mategeko agenga uyu muryango wa riba akavuga ati wala yajuzu بيع مطعوم مكيل arafugati ntago byemeye ko umuntu acuruza cyangwa se aguranisha bya biribwa bipimwa au mawuzunin cyangwa se bya bindi bishirwa ku kubipimo runaka aha iyo tuvuze makilin tukavugana mawuzun haba harimo ibintu bibiri bitandukanye ariko byose by'ibipimo ariko kugira ngo tubisobanure neza nuko tubikoresha muri buno buryo bukurikira iyo bavuze makilin iyo bavuze ngo ni makilun ikintu ni makilun ni ukuvuga ngo ni ikintu kiragurishwa ariko kigurishwa hapimiwe ku kintu runaka kigipimo hapimiwe ku kintu runaka kigipimo bitandukanye na mawuzun mawuzun iyo iribuze gupimirwa ku buremere bwacyo cyangwa se ku buso bwacyo bitewe n'uburyo bari buze gupima iyo rero ikintu ari makilin ari ikintu kigiye gupimwa bashingiye ku gipimo runaka gishobora kuba ari igitebo gishobora kuba ari umufuka gishobora kuba ari ingemeri gishobora kuba ari ibase gishobora kuba ari ikindi cyari cyose mu bintu byo abantu bapimisha nk'ingunguru n'ibindi kuri babandi bapima ibyo bashaka kuguranisha iyo icyo kintu rero ari ikintu gipimwa muri ibyo bipimo ibi bipimo itandukaniro ryabyo ni itandukaniro ry'uburemere kugira ngo mubashe kubyumva cyangwa se tubashe kubisobanukirwa kurushaho nuko iyo ikintu ari mawuzun kimwe icyacyo na kigenzi cyacyo cyangwa se n'ikindi bitandukanye byose babingana urugero ikiro kipamba n'ikiro cy'umunyu byose birangana n'ikiro ariko ingemeri y'umunyu n'ingemeri y'ipamba ntago bingana aho ngaho humvikane urugero ingemeri y'ibirayi hamwe n'ingemeri y'ibishyimbo ibi bintu ntago bingana n'uturamuka tubishyize ku munzani biri buze gutandukana ni nk'uko nguko n'ibindi byose bitandukanye ubigenera kuri uyu munzani bityo ahangaha ibipimo ni bibiri igipimo ni iki cya mbere ni igipimo cy'ibipimo cy'ibikoreshwa nk'ibipimo ari byo bya saa na za mudi n'ibindi bipimo byakoreshwa kugira ikintu nk'imana nka za wasaka n'ibindi hanyuma hakaza iki cya kabiri aricyo cyitwa mawuzuni aricyo kigendera ku buremere bw'iki gipimo kigiye gukoreshwa iyo rero iki gipimo iyo ibibiribwa bijye bishyirwa kuri bino bipimo aha umwanditsi rahimahullah yakoresheje ijambo ibiribwa kubera ko bamwe mu bamenyi babona ko riba yinjira mu biribwa ibi ngibi bikaba byanoroha cyane kurushaho kurusha kuba wabishyira mu miryango yose bityo bikaba byasigara mu bipimwa n'ibindi biza guhuza inyito cyase biza guhuza inenge shingiro ku mategeko n'ibi bicuruzwa biri turimo kuvuga ahangaha aravuga rahimahullah ta'ala rero ati wala yajuzu bay'u mat'umin makilin aw mawzunin bijinsihi illa mithlan bimithli ntago byemeye ko umuntu agurisha ibiribwa byaba ari ibipimwa cyangwa se ibipimirwa ku buremere ikiro n'ibindi bitandukanye mu buremere ko abigurisha na bigenzi byabyo uretse ko agomba kugurisha mithlan bimithli bigomba kuba bingana aha icyo nshatse kuvuga niki avuze ibiribwa hari ibiribwa bitavuzwemo ahangaha twebwe dufite urugero amashaza ntago yigeze avugwa ahangaha cyangwa se amajeri kubayita amajeri aya ngaya niba apimwa ku ngemeri icyo gihe ni ingemeri ku ngemeri kandi ingemeri zingana niba apimwa ku kiro icyo gihe ni ikiro ku kiro kandi bingana abantu nibakenera kubihererekanya ahangaha witondere ikintu kimwe kitarimo kugaragazwamo ahangaha muri hadisi ariko cyinjiramo cyitwa ngo gutandukana k'ubwoko gutandukana k'ubwoko muri islam ibingibi no muri buno bucuruzi ntacyo bitwa bimara nta n'icyo bifasha kugira ngo abantu barutane muri byandi bagiye guhererekana urugero ushobora kuba ufite amashaza y'ubwoko runaka
undi afite amashaza y'ubundi bwoko icyo gihe niba ari amashaza ku mashaza ubwo ni amashaza ntago uyu ngo yari buze kuvuga ngo ayanje ni meza ayawe ayanje ni meza ayawe ni amagugu ngo ibyo ngibyo byemerwe hari indi kondisiyo turi buze kureba nahandi nituramuka tuyigezeho turi buze kuyivuga ibijyanye no kuba hari ikindi kintu cyaba cinjiye muri cya kintu ugiye gupima kugira ngo uguranishe iyo hari ikindi kintu cinjiyemo nabwo turi buze kwibona imbere ko nabwo ntago biza kwemerwa kubera ko icyo kintu kiri buze kwangiza bya ipimo hanyuma wa muntu yisange muri riba aha bavane wa Islam ntago ibingibi ari ugukomeza amategeko nta nubwo ari ugukomeza ubucuruzi ahubwo no kugira ngo hakemurwe impaka n'abantu buri wese abashe gufata ukuri kwe kandi abashe gutandukana na mugenzi we yishimye kandi ashimishijwe n'imikoranire ibaye hagati yabo by'umwihariko abayisilamu ku bayisilamu icyo nyagasani yarinze mu bantu n'ukurinda umwiryane n'izindi mpamvu zose zazana umwiryane ubumwe bw'abantu buraremereye kurusha ibicuruzwa no kurusha imitungo yinjira n'isoka hagati yabo mu mikoranire yabo umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati wala yajuzu bay'u makirin min dhalika bi jinsihi waznan kandi ntago byemewe ko umuntu acuruza ibipimwa kugipimo muri bya bindi ngo abigurishe kubimeze nkabyo ariko bafatiye kuminzani cyangwa se kuburemere icyo bishatse kuvuga niki ntago byemewe ko umuntu azana ingano ajye kuzigurisha we atange urugero ingemeri y'ingano kugira ngo bamuhereze ikiro cy'ingano ntago byemeye ko atanga ingemeri y'ingano kugira ngo bamuhe ikiro cy'ingano kabone nubwo wenda rimwe na rimwe ku bicuruzwa runaka bishobora kuba bingana bamwe mumenye abona ko iyo bingana bizwi neza byaritondewe ko bingana mu buremere no mu bwinshi ko ibyo ngibyo ntacyo byabitwaye ariko ibyiza ni ukuguma kuri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kuko buruko umuntu ashaka kwagura uyu muryango n'uburemere n'ububitwa ubonyemo n'amoko twabonyemo yose mabi kugeza ubwo irya nyuma ringana n'umuntu kubonana na nyina umubyara icyo gihe ibyiza nuko umuntu yakomeza akagendera kuri hadithi akarusha akareka kuba yakagura imiryango kugira ngo ataza kwisanga mu muryango atashakaga cyangwa se akaza kugwa mu ikosa atari yateganyije bityo iyo ibi bicuruzwa bigiye kuguranishwa ntago byemeye ko umwe azana igipimo undi azane icyo uburemere umwe azane ingemeri undi azane ikiro umwe azane urugero avuga ati ngenda guhereza wenda ingunguru y'amasaka weho umpereze toni y'amasaka ibyo ngibyo ntago byemewe kubera ko iki ni igipimo cy'uburemere iki nacyo ni igipimo cy'igikoresho icyo gihe icyo gikoresho nicyo kigomba gukoreshwa cyangwa se bwa buremere akaba aribwo bukoreshwa aha mbere yuko tuharenga ese umuntu amenya ate ko ikintu gipimwa cyangwa se kire gipimwa ku gipimo cyangwa se ku buremere ibi ngibi tugaruka ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukagaruka no kuri gakondo y'ikintu tukagaruka kuri kamere y'ikintu ese gicyapimwaga cyangwa se gipimwa ku biro cyangwa se gipimwa ku gipimo runaka cyangwa kigurishwa mu mibare kubera ko ubusanzwe ibintu bigurishwa mu buryo butandukanye hari ibigurishwa ku bipimo by'uburemere hari ibigurishwa ku bipimo nk'ibyo twavuze by'ibikoresho runaka hari n'ibipimwa n'ibigurishwa ku mubare urugero imodoka iyo umuntu agiye kugura Toyota Hiace ibyo twita twebwe taxi ntago umuntu yagiye kugura taxi bavuga ngo iyi taxi kubera ko ifite toni eshatu n'igice iragurishwa ibihumbi wenda urugero ibihumbi bitatu by'amadolari guhanyuma iyi ngi ifite toni ebyiri n'amagarama ijana ngo kubwiyo mpamvu iyi ngi iragurishwa wenda ibihumbi bibiri magana atanu hoya ahubwo bigurishwa ku mubare ni nk'uko nguko umuntu yagiye kugura ihene cyangwa se inka n'ibindi nk'ibihaza ntago bashyira ku munzani ahubwo babara umubare bakaba banareba na hajimu icyo ni ikindi gipimo kindi nanone kureba umubyimba n'ubunini bw'ikintu ibyo ngibyo ni ibindi bipimo ibyo bipimo byose bigenderwa ku byaba ari ku mubyimba byaba ari ku mubare cyangwa se ari ibintu bireberwa gutyo gusa ku bipimo by'uburebure urugero nk'ubutaka ubutaka iyo bugiye kugurishwa ntabwo bushyira ku munzani nta nubwo bushyira ku kiro nta nubwo bareba umubyimba wabwo ahubwo bareba ubuso bwabwo ibyo bintu byose bindi bijya mu bindi bipimo bitandukanye n'ibi bipimo twavuze ibyo ngibyo ntabwo byinjira muri riba ibyo ngibyo ntabwo byinjira muri riba n'igitoki nushaka kugishyiremo kuba uyu munsi abantu basigaye bagurisha igipimo ku munzani ushobora no kuza ugasanga wenda abantu bagiye no kugurisha n'ihene uko isi igenda nuko abantu bifuza gutunga byinshi niko bagenda bahimba ubuhahara mu bijyanye n'ubucuruzi
ushobora kuzageza n'igihe ugasanga abantu bajya kugurisha inka bakayitereka ku munzani. Bamara kuyitereka ku munzani bakavuga batereka tugereranye ko amase ayirimo n'amaraso n'amagufwa n'ibiki wenda bihwanye n'ibiro 30. Niba ifite ibiro 230 uvuga tubwo ni ibiro 200 bakubarire ku kiro cy'inyama kugira ngo ishyura inyama ibiro 200. Icyo gihe nikigera ntabwo tuzavuga ngo inka yinjiye muri riba kubera ko bayishyize ku munzani, ariko icyitonderwa inyama z'inka yabazwe izingizi zigurishwa ku munzani. Kubw'iyo mpamvu niba zigurishwa ku munzani izo ziri muri riba, ariko inka nk'inka ku giti cyayo yo ntago igurishwa ku munzani. Icyo gihe yo igurishwa mu mibare no mu mubyimba, ibyo ngibyo ntago byinjira muri riba. Niyo mpamvu uyu ari umuryango wo kwitonderwa, ari n'umuryango ukeneye ubusobanuro bwinshi cyane no kwicara abantu bashaka kujya mu bucuruzi cyangwa se kujya mu mikoranire iyo ari yo yose, ko bagomba kugaruka ku bamenyi basobanukiwe kandi basobanura bagendera kuri dalili no kuri Korani na Sunna, bakabasobanurira ibyo bagomba kugenderaho muri bwa bucuruzi bagiye kwinjiramo. Umwanditsi rahimahullah akomeza agira ati wala mawzunin kailan, nta nubwo nanone kandi byandi bipimwa ku buremere byemewe ko umuntu abipima kuri cya gipimo runaka nk'uko twabivuze. Ni ikinyuranyo cy'icya mbere yatumije kuvuga. Arangije aravuga ati wa in ikhtalafa al ajnas, aravuga ati aya moko naramuka atandukanye cyangwa se mu kindi gitabwa wa in ikhtalafa al jinsani, nibiramuka ibi bintu bibiri bitandukanye mu nyito yabyo jaza bay'uhu kayfa sha'an yadan bi yadi, ibi bintu icyo gihe biri buze kugurishwa birutanyishijwe uko abantu babishaka, ariko babihererekane mu cyicaro kimwe. Iyo ari ibintu bipimwa ku munzani cyangwa se bigapimwa ku kipimo runaka, abantu bagakenera kubiguranishanya ubwabyo ku bwabyo. Nkuko twabivuze, nzanye amashaza ndashaka ibishyimbo, nzanye amashaza ndashaka ibishyimbo. Icyo gihe aba bantu ibishyimbo birapimwa n'amashaza nayo arapimwa. Cyangwa se nzanye uburo ndashaka urugero umuceri, umuceri urapimwa n'uburo nabwo burapimwa. Ariko bishobora kuba bitandukanye mu buryo bipimwamo, bishobora kuba bitandukanye mu buryo bipimwamo. Iyo amashaza apimwa ku gipimo nk'ingemera urugero ariyo gakondo yabyo cyangwa se ariyo kamere yabyo y'amashaza ko apimwa ku ngemeri, hanyuma umuceri o kamere yawo tukaba twara wakiriye tupima ku munzani, icyo gihe ahangaha ntacyo bitwaye ko twarutanisha ibiciro nako uburemere yewe ni n'ubwinshi. Nko kuba nazana imiceri umuceri ingemeri imwe wo kazana ibiro 3 by'amashaza, cyase nkaba nazana ibiro 5 by'amashaza wo kazana ibiro 7 wenda by'ubunyobwa n'ibindi bitandukanye. Ariko iyo ibi bintu byinjira muri aya moko abiri yo gupima, mwanditsi rahimahullah ari nabyo biri muri hadithi aravuga ngo ba'a acuruza kayifasha yadan bi yadi, agomba gucuruza uko abishaka akabirutanisha uko abishaka nuko babyumvikanyeho, ariko bakabihererekanya mu cyicaro kimwe. Kubera iki? Kubera ko riba irimo ibice bibiri, hari icyo bita riba nasi'a na riba al-fadl. Riba nasi'a ni riba yo gukereza, riba yo gukereza nko kuba naguha izahabu urugero amagarama 500 none ahangaha weho ukazanyishyura ukaza kumpa igarama amagarama 500 y'izahabu wenda ni mugoroba. Abazi ubucuruzi n'abazi isoko ry'ubucuruzi barabizi neza ko ibiciro bihindagurika, baranabizi neza ko ikintu isaha gishobora kuba gifite agaciro runaka n'isaha ikurikira agaciro kakaza guhinduka nk'uko gashobora no kuguma ari kakanda. Kugira ngo twirinde rero aya makimbirane ari buze kuza hagati y'aba bantu akavuga ngo ejo naguhaye izahabu igarama riri ku 50,000 noneweho uje ubinzaniye uyu munsi igarama ryageze ku 70,000 urampereza 20,000 byitandukanyo ryagiyemo. Kugira ngo twirinde aya makimbirane, niyo mpamvu uwisilamu butegeka ko ibyo ngibyo mu bihererekanya mu cyicaro kimwe mugahaguruka bitandukanye, kabone nubwo byaba bitandukanye mu munyito mwabyemeranyije uko mwabyemeranyije. Nko kuba yavuga ati ndaguha ifeza amagarama 1,000 uwo mpereza amagarama 40. Ibi bigomba gukorerwa muri iki cyicaro bagahaguruka buri wese yakiriye umutungo we yawutwaye. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wala myujiza nase fi, ati ntago byemeye ko umuntu abikereza mu kubihererekanya kuri ya nenge twavuze yuko bishobora gutandukana cyangwa se bigateza umwiryane cyangwa se rimwe na rimwe hakaba hari n'ushobora no kubihakana muri babandi badafite ubunyangamugayo mu bikorwa byabo no mu bucuruzi bwabo. Aravuga ati wala tafarruqu qabla al-qabd, nta nubwo byemeye ko abantu batandukana buri wese atarafata ibye,
ntabwo byemeye ko buri muntu aba bantu batandukana mbere yuko buri wese abona ibye ugutandukana kuvuga ha no guhaguruka mu cyicaro bakoreyemo amasezerano ariko baramutse bakiri mu cyicaro urugero umuntu ashobora kuguhereza izahabu kugira ngo umuhereze izahabu ariko hakaba hari ibiganiro nko kuba yaba kiri kuyitegereza cyangwa se hari ibiganiro bifitanye isano n'ubwo bucuruzi ibi ngibi ntacyo byangiza kabone n'ubwo atahita yiguhereza akaboko kaboko nkuko mu yindi hadisi ivuga ngo illa ha wa ha hadisi iravuga ngo illa ha wa ha yani mpanguhe iyi mpanguhe ni ngombwa ariko haramutse habonetsemo impamvu ituma habamo ubutinde ariko budafite icyo bwangiza ku bucuruzi bukaba bukiri muri cya cyicaro ahangaha ntacyo bitwaye ko abantu babikora ariko bagahaguruka mu cyicaro uri wese yabonye ibye arangije aravuga ati illa fi thaman bil musman keretse iyo bibaye ku kiguzi n'ikigurishwa iyo bibaye ku giciro cy'ibigurwa no ku kigurwa igiciro cy'ikiguzi ni kimwe urugero amafaranga ugura igitabo amafaranga n'izahabu n'ifeza nibyo bifatirwaho agaciro k'ibintu iyo ari iki kintu gifatirwaho agaciro k'ibintu yaba ari amafaranga yaba ari izahabu yaba ari ifeza n'ibindi abantu bakemeza ko ari byo gaciro k'ibintu bakabikoresha hagati yabo nka sheke n'urugero icyo gihe ibingibi iyo bijemo ibi byitwa agaciro k'ibintu ntago za kondisiyo zongera kugenderwaho kubera ko ubucuruzi ni ugutanga agaciro k'ikintu gahabwa ikintu ntago ari ugutanga ikintu gahabwa ikintu ubundi usanzwe inkomoko y'ubucuruzi cyangwa se ubucuruzi nyabucuruzi iyo hajemo rero aka gaciro k'ikintu aricyo amafaranga ariko amafaranga cyangwa se zahabu cyangwa se ifeza ahangaha biremeye ko aba bantu batandukana batarabiherekanya amafaranga ukaza kuyamuha akaba yaguhereza ibiro ijana by'umuceri hanyuma ukaza kumuha amafaranga nimugoroba biremewe cyane ko ashobora kuguhereza urugero amafaranga 50,000 agushakaho inyama ukaza kuzimuha nimugoroba cyangwa se ejo cyangwa ejo bundi bitewe n'uko mwumvikanye mu cyicaro cyanyu cyangwa se mu masezerano yanyu arangije aravuga ati wa kullu shay'in jama'ahuma ismun khasun fahuma jins wahid ati buri kintu cyose buri bintu byose bikusanyijwe n'izina rimwe bifite inkomoko imwe byose byitwa ikintu kimwe urugero ibigori n'ifu y'ibigori byose ni ibigori iyo uvuze rwo gutifite ibigori ufite ifu y'ibigori icyo gihe byose ni ibigori icyo gihe byose ni ibigori aravuga ati illa an yakuna min aslayn al mukhtalifatayn keretse biramutse bikomoka mu bintu bibiri bitandukanye urugero ibintu bishobora kwitwa byose karifu ariko waza ugasanga iyi ni ifu y'amasaka iyi ngiyi ni ifu y'uburo icyo gihe byose byitwa ifu ariko inkomoko yabyo iyi ni uburo ibi ni amasaka cyangwa se ibi ni ibigori cyangwa se ibi ni amashaza kuba byose byitwa ifu cyangwa se kuba byose byitwa amavuta ariko iyi ngiyi aya ngaya ari igihwagari aya ngaya akaba ari ikigori aya ngaya akaba ari ikindi kimera icyo gihe biba byatandukanye iyo inkomoko yabyo itandukanye icyo gihe byitwa ko bya bintu bitandukanye ahangaha abantu bagurisha nabwo uko bashaka ariko kuri bya bindi bihuje inyito ifu y'amasaka n'amasaka ntago byemeye ko umuntu aguhereza ingemeri y'ifu y'amasaka ngo umuhereze ingemeri y'amasaka kubera yuko kuriya kubisya hari icyo biri buze kwangiza mu bijyanye n'imipimire nta nubwo byemeye ko aguha ikiro cy'ibigori ngo umuhereze ingemeri y'ifu y'ibigori kubera ko biriya hari icyo biri buze kwangiza nkuko twabibonye hejuru mu bijyanye n'ibipimo no gupima hagati y'ababandi bagiye guhererekana imitungo runaka umwanditsi rahimahullah aravuga mu gusobanura impamvu yo kuvuga ko byose ari kimwe aravuga ati fa inna furu' al ajnasi ajnasun ati kubera ko amashami akomoka ku bintu cyangwa se ibintu bikomoka ku bintu byabyo biba ari bya bindi aravuga ati inittafaqat asma'uha kabone nubwo amazina nyuma yaza yitwa ko ari amazina amwe kal adaq nko kuba yavuga ati ifu cyangwa se al adhan cyase ko avuga ngo amavuta ariko amavuta ntago yose ari amwe iyo ramwe ari igihwagari andi akaba ayi kigori cyangwa se andi akaba ayi ikindi kimera mu bimera bivamo amavuta nk'ubunyobwa icyo gihe amavuta ntago ari ikintu kimwe biba bitandukanye umwanditsi rahimahullah aravuga ati wala yajuzu bay'u raqab minha biyabis min jinsihi nta nubwo byemewe ko umuntu acuruza ibyumye ngo abigurishe n'ibitose
ibyo icyo bishatse kuvuga nti ntago bisobyemewe ko umuntu agurisha amashaza ngo ayagurishe urunyogwe ajyane urunyogwe ingemeri y'urunyogwe hanyuma amuhereze amashaza yumye ingemeri aha ngaha ntago byemewe ntago byemewe ko ajyana ibitonore ngo ajye kugura ibigori byaba ibigugu cyangwa se ibigori byumye ubwo kugaribwe bwose kubera iki kubera yuko muri hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithu sahih intumwa y'Imana irabaziti ayankusu rutab idha yabisa bari mu kuyibaza kubijyanye no kugurisha itende yitwa rutab rutab abari itende ikiri kwera ariko itari yuma icyo gihe ibe igitoshye ifite n'isukari nkeya hanyuma iyitwa atamu abari ya yindi imayije kumanurwa ku biti yaranumye iyi niyo ya yindi inabikwa igihe kinini cyane bamusaba ko bajya baguranisha rutab na nitende cyangwa se ya yindi itoshye na ya yindi imeje kuma no gukamuka intumwa y'Imana irabaza iti ayankosu rutab idha yabisa ese iyi rutab iyo imeje kuma iragabanyuka baravuga bati na intumwa y'Imana yavuga iti hadith iravuga ngo fanaha nabi sallallahu alayhi wasallam an dhalika intumwa y'Imana ihita ibuza ibyo ngibyo kubw'iyi nenge yuko babiribuze kugabanyuka nibimara kuma kubwiyo mpamvu iyo bimwe ari ibitonore ibindi bikaba ari ibishyimbo cyangwa se ari urunyogwe n'amashaza yumye icyo gihe ntago byemeye ko babiguranisha kabone nubwo baza kwibeshya ko ibipimo byabo bingana ariko ntago ibipimo biba bingana ko bizahinduka nyuma iminsi mikeya bitewe ni na cyakindi cyasana y'amazi arimo muri bwa butohe buri muri cyagihingwa umwanditsi rahimahullah aravuga ati wala khalisi bimashubihi nta nubwo nanone kandi byemewe ko ibigosoye biguranishwa ibitagosoye ibigosoye ibishyimbo bigosoye umuceri ugosoye amasaka agosoye ingano zigosoye ntago byemewe ko umuntu abiguranisha n'ibitagosoye kubera ko iyo ubigosoye havamo wa mwanda uyu mwanda iyo urugero ufite umufuka w'amasaka agosoye undi afite umufuka w'amasaka atagosoye ntago ibintu bingana ni nkuko yaba afite umufuka w'ibishyimbo bihuye o ufite umufuka w'ibishyimbo bidahuye cyangwa se bidatonoye icyo gihe iyo bidatonoye ibindi bitonoye hano hari ibindi bintu birimo ari byo byabishishwa na wa mwanda wabyo icyo gihe ibingibi iyo bivanywemo bya bintu biragabanyuka iyo bivanywemo bya bintu biragabanyuka n'igipimo ntigishobora kuba kimwe mu gihe hano harimo umwanda ahangaha nta mwanda urimo byose bigomba kubanza kwezwa ni nkuko nguko no mu mazahabu ni feza ntago izahabu mu moko yayo nk'izahabu 24 ni urwego rwo hejuru iyi ngiyi aba ari izahabu yuzuye ijana ku ijana ntago ujya ushobora kujya kuyiguranisha n'izahabu y'urwego rwa 21 cyangwa se 19 cyangwa 18 ngo uvuge ngo ni amagarama 5 kuri 5 kubera ko iyi 24 n'iyingiyi 18 cyangwa 19 cyangwa 21 biratandukanye n'iyingiyi kuko kugira ngo ibe 18 cyangwa 19 cyangwa 21 nuko hari ibindi bintu biba byashyizwemo kugira ngo igire ireme byaba bishyizemo mu kugira ngo bakore igikorwa bashaka gukora yaba ari agakomo cyangwa se impeta cyangwa umukufu n'ibindi ibyo ngibyo biribuze kuyangiza ariko iyo zose ari 21 biremewe zose ni 18 biremewe zose 24 aha ntacyo bitwaye kuko zose zinganya uburyo n'uburemere intumwa y'Imana umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati waqad naha nabi sallallahu alayhi wasallam an al-muzabana mu gihe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabujije ubucuruzi bwa muzabana muzabana aravuga ati wa huwa ishtira'u tamru bitamri fi ru'us an-nakhl aravuga ati ni ukugurisha itende yasaruwe yarangije kumuka ku itende ikiri mu giti kubigurisha ibi ngibi nk'uko twabivuze muri hadisi yo hejuru intumwa y'Imana yarabibujije arangije aravuga ngo urakhasa fi bay'i al-araya fi ma duna 5 awsuq aravuga ati intumwa y'Imana yarangije yemerera abantu ko bashobora kuguranisha bike ya muri itende ibi bike muri itende nibyo bita al-araya araya ni itende iyo umuntu aba akeneye yo kurya we n'umuryango we ariko akaba akeneye kurya ya yindi nziza itoshye ariko ntayafite afite iyumye gusa kubera ko ari ikibazo cyo kurya gikenewe kandi cyari ikibazo cy'abantu bose babaga bakeneye umuntu ashobora gukenera iyo rutabu ntayo afite ariko afite itende yumye intumwa y'Imana yabahaye uburenganzira n'uburenganzira butangwa kubera ko icyo kintu cyari kiziririjwe bityo iyo uburenganzira butanzwe mu kintu ntabwo uburenganzira abantu babushingiraho ngo batange ubundi burenganzira urugero none ahangaha kugira ngo byumvikane umuntu aramutse atemerewe gucuruza urugero amashashi mu Rwanda
aramutse atemerewe gucuruza amashashi ariko kubera urugero umuntu umwe ufite ikibazo cyangwa se kubwo abantu bose kuba bakeneye aya mashashi kandi rimwe na rimwe aya mashashi bari buze gukenera badashobora kuza kuyabona hari nibikoresho bidashobora kubika usibye mu mashashi bakaba bakemerera isoko leta ikaba yakemerera isoko runaka cyangwa se umuntu runaka mu gihugu kayacuruza ntago twavuga ngo kubera ko uyu muntu wemerewe ibi bintu urugero ari uwirusizi kandi rusizi akaba ariho hari icyo gikoresho gikunze kujya kitagira ahandi kibiko usibye mu ishashi ntago tuvuga ngo wende urugero na Nyabihu niba aramuka afite cya gikoresho hari undi mucuruzi nawe aze gufata aya mashashi ayagurishe kubera ko ibingibi impamvu bitemerwa nuko uyu muntu wemerewe kurenga ku itegeko agahabwa uburenganzira kubwa impamvu iyi mpamvu iguma kuri we kabone nubwo impamvu yajya ahandi uyo mwihariko uba ari uwe keretse iyo itegeko ryongera igafata undi muntu nawe rikamuhereza wa mwihariko kugira ngo nawe abashe gufasha abantu ariko iyo iryo tegeko ritari ryaboneka ubwo burenganzira bubonerwe kundi muntu ntago byemewe kabone nubwo haba hari impamvu imeze nkaya yindi twabonye irusizi biramutse bibaye gutyo ni nkuko ngo korora ahangaye n'umwe imana yabyemereye ahangaha kwitende gusa ntago twavuga ngo no mu gihe gisanzwe n'abandi bantu bakenera urunyogwe kandi bafite ibishyimbo byumye gusa nako bafite amashaza yumye gusa ngo bityo ngo nabo tubemere ko baguranisha urunyogwe rukeya hanyuma muri ubu burenganzira intumwe imana yemereye ibingana na khamsat awsuq ni nk'ibitimbiri bitanu ni ibipimo mu bipimo byakoreshwaga ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aravuga ngo antuba'a biharsiha ya'kuluha ahluha rutaban bigomba kugurishwa gutyo ariko kugira ngo babandi babiguze babirye nagaruka kugira ngo bajye kubigurisha kugira ngo babirye ku kibazo n'impamvu yo kurya bityo rero umuryango wa riba ni umuryango mugari nyiri somo yikuye kuba isomo rigari kurushaho ariko kuko turimo kwihutisha amasomo no kuvunagura no kugira ngo tuvuge iby'ingenzi ibisigaye bikabazwa abamenyi bikanabazwa babandi bafite ubumenyi kuri ibyo ngibyo aha niho twasozereza ariko ntago twasoza tutavuze utuntu dutanu mu bintu bikunze kugaragaramo riba muri kino gihe tugezeho icya mbere ni riba ikomoka ku byo bita ngo ni inguzanyo ishingiye ku mushahara ibyo bita avances iyo inguzanyo ikomoka ku mushahara iyo ari inguzanyo izagira ikindi kintu kirenga kuri wa mushahara urugero umuntu akaba yaba ahembwa 100,000 ku kwezi akaguza miliyoni azishyura urugero mu gihe runaka iyi miliyoni iyo hari ikizarengaho nko kuba bavuga ngo utugurije miliyoni ariko uzatwishyura miliyoni n'100,000 icyo gihe ahangaha biba bibaye riba ntabwo byemewe ko umuyisilamu yinjira muri aya masezerano keretse bingana icya kabiri ni kuba wabitsa amafaranga ukazahabwa cyangwa se ukazabikuza ayarenze bikunze kumenyera cyane cyane ku bucuruzi bwa cyangwa se kubika ku bitango ni compte bloqué iyo umuntu ashyize amafaranga muri banke akayafunga ntago turi buvuge ibujyanye n'ubuharamu bwo gufunga imitungo mu gihe isi ikeneye cyangwa se hari abantu bari kwicwa n'inzara rimwe na rimwe n'ababyeyi n'abavandimwe n'imiryango iri mu byago abandi bafungiye amafaranga yabo mu makonte ibyo ntago turi buvugaho ariko twe turavuga kuri uyu muamara ku bijyanye na riba iyo aya mafaranga bazayakurengerezaho iyo bazayakurengerezaho ushyizemo 100,000,000 uyigize broker nyuma y'umwaka nibwo uzayikuramo nibwo uzayikuramo ari 150,000 icyo gihe yarangije kuba haramu ntago byemewe ni nkuko niyo byaba bitari muri compte broker ari ukubitsa amafaranga hanyuma bakayakungukira iryo rikaba ari isezerano umusezerana mu kubitsa ko ubikije 500,000 ariko azajya agira igihe runaka yunguka kangahe ku ijana cyangwa se angahe icyo gihe iyo harimo uko kunguka ni haramu ntago byemewe ibyo ngibyo ni haramu ntago byemewe ubu indi haramu muri riba imenyerewe cyane ni byo bita credit gufata inguzanyo ku mabanke cyangwa se ku bigo by'ubucuruzi aho umuntu ashobora gufata miliyoni akishyura 100,000,000 yewe rimwe na rimwe akaba ashobora no kuyarenza bitewe n'amasezerano bagiranye iyi ngiyi nayo ni haramu ntago byemewe ahangaha harimo indi haramu mbi yitwa haramu yo gukererwa cyangwa yo gukererwa ibyo bita ngo ni ibihano ku butinde ibi by'ibihano ku butinde iyi ni riba ni haramu ntago byemewe muri islam wa wundi utishyuye ntago yishyuye kubera ko afite ayo kwishyura ahubwo ni ibibazo iyo uko gutinda kwe kubera ibibazo wongeyeho amafaranga ntago aribwo umworohereje kugira ngo yishyure ahubwo nibwo urushaho kumushyira mu byago no mu bibazo hanyuma ubundi buryo nanone bwa riba ni ibyo bita
رسوم التبديت رسوم التبديت مو رwanda bigeranya nibyo bitangora ngo ni banke za Rambere cyangwa se imikoranire ya Rambere iyi imikoranire ni kuba umuntu ashobora kusuguriza urugero ibihumbi ijana ko uri buze kwimwishyura ku mugoroba isaha iyi niyi ariko mukumvikana ko iyo saha niramuka irenze utaramwishyura amafaranga imari bwikube kabiri cyangwa se ari buhita yunguka ikintu runaka cyangwa niba ari ingwate wa muhayi irangwate arahita yitwara iyo bigenze gutya icyo gihe iyi ngibi bibaye haramu ntago umuislamu yemeye kubikora icyo gihe byinjiye muri riba ibi biri no muri riba mbi cyane kurusha izindi kubera ko ibi ngibi bitera umwiryane kurusha n'izindi riba zitandukanye indi riba muri riba zikoreshwa cyane ni riba bita riba y'ibicuruzwa bigurishwa mu byiciro ariko bikagira n'inyungu urugero kuba umuntu yabakeneye imodoka imodoka ifite agaciro ka miliyoni wenda 5 hanyuma iyi modoka y'agaciro ka miliyoni 5 akayigura mu byiciro yayigura mu byiciro akazishyura miliyoni 6 ariko kuri kondisiyo ko naramuka ibi byiciro bye bihawe imyaka 3 naramuka arengeje imyaka 3 haziyongeraho andi mafaranga iyo haziyongeraho andi mafaranga icyo gihe bibaye haramu ariko iyo bitari bya atari yongeraho nkuko tuzayibona imbere mu moko ya aziruye ubucuruzi ubucuruzi busanzwe ntacyo butwaye aramutse ntacyo aziyongeraho kabone nubwo wenda igiciro fatizo cy'ikintu yaba ari imodoka cyangwa se ari telefone wenda ari 100,000 hanyuma ushaka kuyigura mu byiciro bakaba bamuca 110,000 ibi ngiye busanzwe ntago ari haramu ibi ngiye busanzwe babyita bay'u taqsit ibi ntago ari haramu biba haramu igihe bavuze ngo kimwe muri bibiri cyambere kuba bavuga ngo ibi 110,000 uzabitwishyura mu mwaka ariko nurenzaho uzishyura 120,000 nurenza ku mwaka uzishyura 120,000 iri jambo nurenza ku mwaka uzishyura 120,000 iki gihe bayi haramu ariko baramutsemeranyije ngo uzayishyura mu myaka ibiri 120,000 icyo gihe aya masezerano akaba ariyo batoye bahisemo icyo gihe biba ari halali ntacyo bitwaye nta nicyo bitwaye muri ubu bucuruzi ko umuntu ashobora gufata urugero igicuruzwa cye imodoka akayigurisha miliyoni 5 ku mwaka umwe uzayishyura mu myaka ibiri izaba ari miliyoni 7 uzayishyura mu myaka 3 izaba ari miliyoni 9 uzayishyura mu myaka 5 izaba ari miliyoni 10 ariko wa wundi uje gusinya amasezerano mu cyicaro cyo gusinyiramo amasezerano agahaguruka hari icyo bemeje kitagomba guhinduka iyo bakemeje mu cyicaro kabone nubwo yatoranya icyiciro mu cyiciro mu bira byiciro biri hariya ntago byitwa haramu ariko iyo bashyizeho ngo nurenzaho bizarengaho nugabanyuka nugabanya bizagabanyuka icyo gihe bibaye haramu kubera ko tuzayibona imbere mu zindi hadisi cyangwa se mu yandi moko y'ibicuruzwa dusaba uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatworohereza kandi akaduha kurya halali no kumenya halali hanyuma nanone icyo twasozezaho nuko ubucuruzi cyangwa se riba ntago ari hagati y'abantu n'amabanki cyangwa se hagati y'abantu n'ibigo by'ubucuruzi gusa yewe no hagati y'abantu n'abantu cyangwa se hagati y'abantu nibyo bita ngo ni ibimina n'ibibina cyangwa za rikirimba ibyo ngibyo byose iyo umuntu agize ikosa agwamo muri aya makosa yitwa ko yari riba wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu nitanga الشكر لربي ثم لكم لا أحصي الشكر بإفصاحي والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاحي والختم سيحوي توقيعا لخديجة بنت الصلاح لخديجة بنت الصلاح